namhlanje. Ngiye kugutimbura. Yes. Ngikhuluma no Jonas. Ndashaka kuvugana na Jonas. Sohoka hano. No. Nonaha. Mugabo nimba yahisemo kujya kuruhurira mu mutwe ku mugore utari weho wiza kumubuza amahoro. Dore ukuntu abareba andashaka kuruhurira umutwe ku mugore wundi wewe ugiye. Jonas ntago abashaka kuvugana n'aba bagore bengajye mu ntambara zabo. Harabareba akababwira ati ntago nkunda umugore unzamura hijwe akahita yigendera. Ntago ajya yisobanura ku bagore. Ubundi ngo ni nawe bipfira. Ingengaka yenziwa ilehanda that makes you guys degrade. Ese papa wanje uriya mugabo ni iki mumubonamo gituma mwabagore mwe mwitesha agaciro kanyu. Uyu numwana w'umukobwa ujyanye na viziyo yaraje abazo no mugore ni habara rya papa we ati mwabagore mwe papa wanje mumubonamo iki gituma mwiyambura agaciro kanyu nk'abagore mukisuzuguza bigeza aho zikubona umugore ajye kwiyema mugenzi we barwana ngo bapfa umugabo ngo wamuretse ngo muveho nkaho umugabo atazi icyo ashaka atari we wijyana ari uruhinja bajyana uba wisuzuguje nk'umugore niko guta agaciro ka mbere kwam no babu wako mwana we biba hagati yanjye na papa we nago bikureba affects all of us. Umva iyo ibibazo nk'ibyo bibaye ku mugore natwe nk'abandi bagore n'abakobwa tuba turi guseba iyo mwisuzuguje nk'abagore namwe mamudusuzuguje You're beautiful. uri umugore w'umuhanga uzi ubwenge usa neza hitamo kwikunda kurusha gutakaza agaciro kawe kubera umugabo kubona umukobwa mwiza nk'uyu wize ufite ubwenge yirirwa yiruka inyuma y'umugabo wubatse ngo nuwanjye kwitesha agaciro uyu mwana w'umukobwa nibyo ari kubagiramo inama Yancomeka lento zamukenza. Cute even. ibyo ari kuvuga ni sawa Luzimbi zanyoko. ntukajye ushaka kurwana intambara zanyu kubera n'inyoko wagutumye Yodwa. nkubwira ikintu kimwe Ndabenza abantu abadala. business z'abantu bakuru ntukazivange muracyari umwana ntago uzi by'abantu bakuru abantu bakuru bari kwitesha agaciro umugore asanga umugabo we yaryamanye n'inshuti ye y'umukobwa akarakarira inshuti y'umukobwa ngo uramukobwa n'indaya yaryamanaga n'umugabo wanjye turi inshuti